Mana we, gusa ndagahewe we, kamuhamagare chéri we, kamuhamagare we, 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 we. Abona icyo gihe mbona amanota azaboneka cyangwa wapi? Azaboneka menshi ubu. Ehehe. Iyo mikino umenya ko idabagiro rigomba gushira, ugomba kwiga ugashyiraho umwete, dore niho ejo hazaza hawe, uri kubyumva? Ariko se mama, mfite akabazo ko papa ntakimubona, yagiye turi iminsi isize ari 3 yose ntamubona, ntagitaha, akazi karamuriye. Papa wawe rero buriya. Chéri, bite? Umeze ute? Amakuru ni meza. None se chéri, uri hehe? Muraho, ni amahoro? Ni amahoro nyine, ariko nagushakaga cyane. Oya, nari ndi mu kazi. Bisanzwe nyine, biri aho. Nyine ntacyo waba uri mu kazi, mbwira nkusangeyo, mbwira. Oya we, mbwira nyine nkusangeyo nyine, ndaje. Agahuru kinda kahiye nyine, ndaje, ndaje. Saba agahushya rwose, umbwire aho duhurira, ndaza. Uyu muntu uko mwanga byo kureba umuntu. Karibu, karibu. Yego ko mwana. Uraho neza? Uraho. Yego ko iminsi myinshi. Iminsi myinshi. Ko wari watwanze. Ntabwo ari Ni cyane. karibu wakicara. Byiza. Amakuru se wabuze meza? Hanyuma noneho ndeba ahantu naba nicaye gatoya. Uhansanga. Ariko uraba utagiye kumbwira bya bindi? Oya, bya bindi byavuyeho. Iby'inda sinakubwiye ko nta by'inda, kanze nkubwire. Wowe se? Nanjye ni meza. Ndabona warabaye inkumi, reka da. Barumiwe da. Ntabwo ari cyane. Ni ukuri wabaye inkumi, wabaye umusitari, ubundi bimeze bite? Oya, ndetse ahubwo usigaye ubaye ko ntakikora. Mba hano pe. Mba ndi hano mu rugo. Shaje, nabo usigaye warakijijwe, ntabwo ukiva. Ntabwo nkiva hano. Musa, genda genda ujye gufasha Sheila. Turiya tuntu mu turangize vuba mbe ngana. Sinema, uyu muntu ko ntamuzi ni uwahe? Ndaza kumugusobanurira, genda. Genda umufasha tube tuganira. Ntukajye ukunda ibiganiro by'abantu bakuru. Allo chéri, we kuba watinze gufata telefone? Nageze muri twa dusanzwe. Aho hari umuryango w'ubururu. Nahageze, nahabonye. Banze mpamagare chéri mubaze aho ageze. Ubona amasaha, iminota yampaye isa n'iyo igiye kugera. Atari kuyifata se? Allo? Chou, ugeze he? Ugeze he? Yewe, ndumva na moto iri kukwirukansa, nacyo banguka, banguka, ntaribe, reka mbe ndebe icyo ngutegurira. Karibu rero, ngwino wicare. Nari ndi hano. Ngaho icara, icara, icara. Ko mbona ariko uje n'ibikapu, urimutse ugiye hehe? Wowe. Ntabwo ndi kubyumva. Ibi bikapu ko binaremeye cyane? Simbutse imitego myinshi, ubu noneho ntawusimbuka. Iki cyayi agomba kukinywa uko byagenda kose. Kizima uriya mugore yambwiye ko bikora. Aho rero mbwira. Ko ndi kubona wababaye, ukaba ndi kubona uhetse n'ibikapu. Nyine nari nje kukureba, sinakubwiye se ko mfite ikibazo? Nanjye nyine nahise mva mu kazi nza kugutegereza. Mwese chéri, ko numva wasinze? Ntabwo ukora iki? Mwese ubwo ibyo nari nje kukurebera ndabikubwira. Nta kibazo, mbwira, ariko n'ubu ugiye kumbwira bya bintu. Oya, bya bindi narabiretse kubikubwira. Yego. Aho nakumva. Narabiretse. Nakumva, mbwira. Umva, ndagushyiramo ugende ubwibuye n'abari abana ko bataraza se. Umva, ntacyo nikanga gusa nk'ubu. Nyine nagushakaga. Nyine kubona. Mwese ubu ahantu abantu ntibari bukumve. None se biri muri izi ntoki zanjye, ngo ndi kubona muri kubisoma? Oya, nyine kugira ngo abantu batatwumva. Tubirukane. Oya. Nawe mbwira. Nyine nari nje kukureba. Uje kundeba, ngire na rero. Gusa Mutwaze kino gikapu. Nyine bakinywaza, ariko bureka nyine banza unywe inzoga uyimaremo tugende. Tugere rero. Ngewe iwacu, ngewe mba kwa ngo ni nawe wanshakiye akazi, nta bundi bujajwa namuzana. Ese chéri, ubundi ko numva ukomeje kunyihakana? Ah, niba uciye igitekerezo, hari akageto wombamo. Katari kuzara, ariko rero burya naba nkoze ubugoryi. Asanze ibi bikombe bibiri ku meza, yashobora gukeka ko hari ibyo nari namuteguye. Reka njyane iki kimwe, asanga ndi gusoma kino. Rero ngaho se umucurure none. Ese ugiye kunywesha inzoga? Asaba mambere se ntibayinywa ako ariko buriya. Narayinywaga. Ako areba. Ese niba narayinyweye cya gihe, hanyuma ntuzi uko byagenze, uko bagenze ntabwo. None se ntabwo wishimira watashye uri guseka wishimye mwa? Ariko rero nawe mbona norohewe. Ko gishyushye. Ese ubundi umugabo we wagiye yambwiriye ko ari kuza, ageze hera? Mwongere muhamagare numve. Ubu hano hirya niho akiri. Maratinda pe. Reka nahageze, kibura amata. Mbese waje? Nawe ukitubwira wagira ngo sinzi kabisa. Ega mba nagukumbuye. Reka da. Kazi kaheranye umuntu reka buriya utagira ngo. Mba nagukumbuye pe. Wiriwe. Wantegereje izi saa zigeze utaranywa icyayi, rero kiri kukinywa. Nari ndi kunywa icyayi reka no uturimo two mu rugo natwo tuba twampaye. Birumvikana. Bimeze bite se mwiriwe mute? Twiriwe neza. Wese ku kazi byagenze bite? Si wizi se ko aba ari intambara nyine z'akazi, abafundi babo bakaba batabishaka, abayede bakora akazi ngo bari kubahemba make. Iyo kujyana ubuntu biragenda wango arakantu k'akageto ko ndaramo ako kantu uko nawe ukanyaramo ukakanyamo gumamo Gume mu nzu. Atazagira n'inyoni na za mbeba zivuga ngo twi twi zo mu nzu haragira rimwe umenya ko ari leta wirukanka. Ese nunyirukana nzajya hehe? Ariko uzi ko iwacu ba nyine iwacu ntabwo nshaka gusubira. Yego. Ashobora gusomaho kuri iki cyayi njye kukuzanira icyayi gusa ntufite icyaka. Uzi ukuntu umeze. Usoma. Ubu se reba shyushyu shyushyu nawe umpamagaye igihe nyine ukuntu misenza ameze. Usoma reka nkuzanire. Ngo iki bigenze bite? Icyawe rero nk'icyanjye ndabaza abagabo. Nakwishatse ntihajya habura amatiku, ndaje ndebe uko tubigenza, turebe iyo mashini batwaye uko twayisubizaho. Iwacu se shewe ibyo nibyo birakubabaza nyine iwacu bikumva. Bakunkingiye none. Oya, ntabwo bakunkingiye nyine iwacu numvaga mparambiwe, ntuzi ko ari ndi umwana umwe, numvaga nyine mfite irungu navuga ngo Ubwo rero nyine tugiye kugenda sibyo, menye ibyawe ibyo nibyo kuvuga ngo sinzi ngo iwanyu Nyine ngo ndamwe- sinzi ngo urambiwe ngo sinzi ngo iki wabona ari amayeri abagabo. Inka y'igitare karora none se iyo mashini bayitwaye ibi ni ibikira aho tuhaviriye se ndeka nanjye nirukaga buzi neza ko ngera mu rugo buri gihe bwije. Sawa ndaje ndebe icyo tubikoraho. Shishira abantu baba bari ukigera mu rugo utaranabaza umugore. Aha, ariko nawe kandi buriya iyo umuceri washize uvuga ati bimeze bite mugabo mwiza ko utaza None se, umuceri. yego. Akazi ni akazi madamu. Ariko akazi ntabwo gasimbura inshingano zawe nk'umugabo mu rugo. Urashaka se iki? Ndashaka nyine ngo nanjye ubanze unyiteho ibyo by'imashini robo bite. So, Banza nawe uyiteho. ko nzi ko imyenda wayigwije ukeneye iki kindi kandi? Banza unywe icyayi, se ubu ntuba wananiwe. Nuko rero ba Musasa amakuru yabo na Sheila. Musa na Sheila bameze neza. karameranye, Ahubwo ubu sinkunda. nabo bari hafi kugera hano kuko nari nabatumye pfira mu kabande ngo bajye kuzana bya bitoki. Bari bampamagaye ko bari kubyiba bamereye nabi kandi byaraguye, ndababwiye ntibagende babizane rero. Muri ino minsi hariho n'inzara ariko Inzara kubyiba ni irahari. ngombwa. Inzara irahari pe. Madamu utagira ngo wenda ni ukuba nashaka kukwitaho urumva? Ibintu bampamagara birakomeye. Nese si we nkunda. Kuba unkunda byonyine nibyo bikwemerera kuza kunyambiraho. Ese ni ukukwihambiraho. None ibi bikapu ni ibiki? Nyine tugenda nkubwire ikinzanye. Reka nkwemerere ariko nijoro. Ese ko nari ngiye kugusura. Nijoro. Ese ubwo unyihindutse ute wowe? Ndamenya ibyawe ariko iri joro ndamenya ibyawe. Tugenda Reka njye tugende cyane. Barumana. Iyi nimero se kandi mpamagara. Alo. Alo. Oui, allô. Umeze mute? Muraho neza? Muraho. Muravugana nawe ufite polisi? Ni madamu Daniela tuvugana? Madamu nde? Madamu Daniela tuvugana? Yego. Umurambo wawe w'umugabo wawe rero twagira ngo tukumenyeshe ko twawutoraguye ku muhanda werekeza KA werekeza Nyabugogo. Umurambo w'umugabo wanjye? Yego, nyumva neza. Ukaba washyikirijwe ibitaro bya Shyorongi ubu ngubu ni hari. Umurambo w'umugabo wanjye se umugabo wanjye yapfuye? Jamila, ni Jamila tuvugana? Yego. Yego, tuzana kubwira message nshaka kuguha. Nteze amatwi. Yego, ni umurambo w'umugabo wawe twamutoraguye ku muhanda KA werekeza Nyabugogo. Akaba ari mu buruhukiro bw'ibitaro bya Musanze. Uranyumva neza? Ndi gukumva. Kuza gutora umurambo wanyu bitarenze tariki 10 z'ukwezi turimo.